Buretse maze nkubwire. Mumfashe nk'igisambo. Buretse maze nkubwire. Oya. Banza tubwire ukuntu Kaminuza- twahinduka kaminuza pastor. nayo baramwemeje. Buretse. Biragoye guhindura. Aha turahanywa. Turahanywa kubera Turaharya. Ijambo ry'Imana dufite turabirya nk'uko hambere twahariye. Gasopu ya mbere n'iya Ubundi nyuma. urifuza iki? Buretse kuri ubu, buretse. Urifuza iki? Kureba niba umutima Mugenzi w'ubusambo wa no kunywa. wabavamo, umutima w'ubusambo ubavemo. Ntabwo rega natwe twanze gukizwa, ahubwo wowe tubwire ukuntu natwe twahinduka. Aha umva ukuntu rero guhinduka Twahinduka natwe twakira Yesu ibi rwose. mbizi mu mutwe. Gukizwa, kwihana ni ukuva mu byaha, ukareka icyaha n'igisa nacyo, ukabona ubugingo. Amen. Niko gukizwa. Kabisa. Wabibonye? Waba ufite icyo kunywa ugaha bagenzi bawe, waba ufite ikintu cyo kurarira ukaza kumuhaho, waba ufite ikintu cy'iki n'iki ukabikora byose nta ribi, hanyuma ukagira gute? Ukamenya ko nta kibazo. Ayele o ibosi o. Ayé dorí kodò Oh my God. Pastor ubaye iki? Umuhaye iki se pasiteri? Umuhaye iki? Igikangisho cy'umwanzi ninariziritse, igikangisho cy'umwanzi ninariziritse, iratonoma ariko iraziritse, iratonoma ariko iraziritse, iratonoma ariko iraziritse. Igikangisho cy'umwanzi ninariziritse, igikangisho cy'umwanzi ninariziritse, iratonoma ariko iraziritse. Igikangisho cy'umwanzi ninariziritse, igikangisho cy'umwanzi ninariziritse, iratonoma ariko iraziritse, iratonoma ariko iraziritse. Mama, Yesu ashimwe. Iratonoma ariko iraziritse, igikangisho cy'umwanzi ninariziritse, igikangisho cy'umwanzi ninariziritse, iratonoma ariko iraziritse, iratonoma ariko iraziritse. Igikangisho cy'umwanzi ninariziritse, iratonoma ariko iraziritse, iratonoma ariko iraziritse. Yesu! Iraziritse, iratonoma ariko iraziritse, iratonoma ariko iraziritse. Igikangisho cy'umwanzi ninariziritse, igikangisho cy'umwanzi ninariziritse, iratonoma ariko iraziritse, iratonoma ariko iraziritse. Igikangisho cy'umwanzi ninariziritse, igikangisho cy'umwanzi ninariziritse, iratonoma ariko iraziritse, iratonoma ariko iraziritse. Igikangisho cy'umwanzi ninariziritse, igikangisho cy'umwanzi ninariziritse. Nuko ubu ngubu nawe uvuye mu nkoko ugiye mu ntama za Yesu. Nuko nararokotse pastor. Nturora se sha, nturora ukuntu usigaye usa? Pastor, muri Yesu ni byose rwose, ni isuku ni byose. Nawe ngira ngo urayibona muri Yesu ni imbere cyane. Turanyuzwe cyane, turanyuzwe rwose pastor, turanyuzwe. Muri Yesu rwose ni ibintu usa n'ubibona wowe. Aya rwose impinduka iragaragara. Ye pastor, urabona ukuntu yahindutse, ariko nari inkoko, nari inkoko. Wari nk'uko usabwa ko wari umushwi, ahubwo usenga Imana ko Yesu agiye kuragira mu ntama ze. Tuza tuza shaka uragiye nawe uhinduke intama, nanjye yangize intama mu mikumbi, ubu nanjye ndi umwe mu ntama ze. Yarandagiye, ni papa wanjye, ni mama wanjye, ni nyogokuru, ni sogokuru, ni wundera. Ampa icyo kuryama, karanshima, kadinama, kasapa, makadeseri, amana kakirida. Imana ni ruzungu, nako Yesu ni ruzungu. Abikora ibintu byose ruzungu. Abikora gute se ruzungu pastor? Ni ibitangaza. Uzi ko nanjye noneho nifuza kuza muri Yesu akajya abinkorera. Tuza tuza, heza heza sha, pfusha pfusha rukara, pfusha rukara, nkwereke ukuntu ugiye gutuza akajya gukoresha, kandi nawe ugakorera Imana, ukabwiriza, ugasengera abantu, warangiza ukabaho neza, ukanarya. Nkarya. Ukarya. Nkarya. Ukarya. Nkarya. Ukarya ugahaga. Pastor, ni byose nkahaga. Ukabyimba. Ku buryo ntanabyibuha se, nkamera nka ba bosi njyamo hano hanze. Ukazana, ukazana. Nkamera nka ba bagabo njyamo, ku buryo nazana gutya ko. Uzazana n'amagara. Wowe uvuye gusaba kurya cyane, nako gukorera Imana cyane kugira ngo. Pastor, ngaho ubwire. Umva rero nkubwire, niwe muntu uzi abantu batuye muri izi karituye. Ndashaka unjyana ahantu hari abantu bagiye bari ahantu bafite utuntu baba biguriye twabo bakaturya, ariko ukabona ko mu mirire yabo harimo umururumba. Yeee, abo ngabo nibo nshaka. Ndashaka kubakuramo umutima wubatse mu mitima y'insengero zabo, mu nsengero z'imitima yabo w'umururumba, ubundi mbahindure ibyaremwe bishya. Barahari rwose. Barahari? Barahari. None se ubundi iyo wasabye baraguha? Baguha? Eh. Ntago baguha, pastor. Oh my Ntago God. baguha. Sibyo mba nkubwira, tugende mbanze mbasengere, ngende mbakuremo iyo mitima mibi karande n'inyatsi byagiye mu mitima. Reba urusengero rw'Imana bangize ubusambo. Cishwa ahangaha njye kukwereka ukuntu bigenda, nako ni wowe uzi uno kahise. Ni bariya. Niko musore we, n'uyu usengera hehe burya mwenyine sha? Mbega umuzimu wamuteye, none ukuntu atamira. Ngaba, pastor. Ye we, cira birarura, cira birarura. Ibi ni ibiki? Zana hano turebe. Fata kuri Bibiliya, zana hano turebe. We, niko. Yesu ashimwe, Yesu ashimwe, vuga cyane, Yesu ashimwe. Uretse ibintu by'umwuka Satani, ibintu bikiri kurya. Kuki murya mwenyine? Nta baturanyi mufite ahangaha baba bashonje? Nta bandi? Maho, maho, iri ni ijambo. Ndakubeshya se? Ndakubeshya? Singibi, nuko singibi iby'ibisambo, singibi iby'ibisambo, ntabwo ari ngibi. Wowe ntabwo uri kubibona. Sakura, mva nkubwire, ni ku busambo nibyo nakubujije kuva kare. Wowe nakubujije ubusambo. Wowe ha we, kuki udashaka gukizwa ngo uhindukire Umwami Yesu abe umukiza wawe mu bugingo bwawe? Ntabwo ushaka gukizwa? Ndavuga, uvuge sha we. Umuntu arakizwa ra? Mufashe, mufashe, pastor, mufashe, mufashe, mufashe. Uwiteka, manika ibiganza, manika kano konyine. Njyewe ndi pasiteri, nsengera hano ruguru. Manika ikiganza cyawe iki ngiki cy'iburyo, gusengere ukizwe. Manika kunguku, manika cyane. N'aka ngaka kigeze hano, manika akaboko wewe, n'aka ngaka hano, manika wewe. Ngende gukina nawe, manika akaboko. N'aka ngaka kazane hano. Ko nzamura kano kamanura ko ushobora kurwana nanjye, ushobora kurwana nanjye wowe. We, iryoshye ku wowe, rya wowe, rya we, uremera gukizwa? Urabyemera? Wowe uri kurya ibiki? Uri kurya ibiki? Ibi bintu turabiharanira, ibi bintu tuba turya turabiharanira. Ntabwo ari umuntu wese ugomba kwiga utaramenya gusoma Bibiliya kuva mu Byahishuwe kugera mu Byahishwe, itangiriro ukamenya n'iherezo. Ntabwo wemerewe kurya. Have no ku busambo. Banza ujye kanyarira, ugende ujye yibutsa. Oya, misozi yose, imisozi yose. Ubu ntabwo wahawe n'umubyeyi n'umwana. Yesu na mwana, kizwa, ujye uha abantu birire. Ubu ngubu uyu nguyu nawe, ibi ngibi uri kuvuga, ntabwo ujya kurya. Wowe ukomeza kubigisama, ntabwo bizakunda. Ugomba guhinduka ukaba umwana w'Imana, ukajya usenga mu gitondo, saa sita na nimugoroba. Ugomba kubyemera. Byose ni ukwezi zikirimo sha. Tugende. Tugende. Wabyanze? Ahangaha. Wowe uzaguma uri imbata ya Satani. Sawa. Sinkuburiye. Sawa. Ariko se pastor, ibi koko uri kumurira, uri kubyo tubonye abantu bafite, uri kubirya wenyine. Ibintu koko noneho turabigenza gute, pastor? Nanjye rega mbashonje, nanjye mba nshaka kurya. Ubwo uri kubona ndi kubikoshwa n'inzara koko? Urabona ari inzara? Uri kubona ari inzara? Ni ibintu byose ni gake gake, ni step by step. Pastor, tubigenze. Step by step. Ikintu bisobanuye, urabanza ugasenga, wamara gusenga ugakizwa, wamara gukizwa ukabatizwa, wamara kubatizwa ukiga Bibiliya, wamara kuyiga mbese ukagenda ukaminuza, ukaba kaminuza nk'uko witwa. Songa ya mbere, twende ku mirimo w'Imana twiyemeje. Have sha, have, pastor, have sha, muri ayo. Mbona nk'igikarita. Ubu uzaba na bishop, uzaba na bishop. Sigaba kutari wabanyeretse aba kutari wabanyeretse. Reka, nta n'umwe tuziranye usibye Iki se murazi? kaminuza. Iki ntabwo tuziranye, nziranye na kaminuza. Kizwa. Njyewe bishyuza n'ibyo bintu. Hano ntabwo turi kwicwa ntabwo ari mu rusengero, pastor, tubabarire. Reka nkubaze. Abana b'Imana bararangiye bose. Baze gufatira va nkubwire. Aba ni babandi. Kugeza aho agenda asobeka. Ntabwo uri pasiteri. Mu rusengero rwa ntabwo uri pasiteri. Murari inyuma, ceceka mbabwire. Hariya. Tubare kabiri mwakomeje. Mvara. Mwanisha ibisambo wowe. Tubare kabiri Aba mwakomeje. bagomba ni babandi b'Imana. Babandi, babandi. Tubare kabiri. Reka tuganire. Badutangiye amakuru. Tubare kabiri mwakomeje. Turaraye. We uremera guhinduka wowe? We nawe. Pastor, senga. Reba, reba, Senga, rambura Bibiliya basomere. Umva rero, hano muvuye ntabwo tuhazi. Mutubabarire, mureke kudutesha umutwe ku kaji kacu, mutubabarire. Duhe amahoro ku kaji kacu. Ceceka wumve. Maze Uwiteka arambwira ati, abwira nde? Niwo yabwiye, niwo yabwiye. Yego, yabwiye ngo Niwo yabwiye. Ceceka mva ukuntu yambwiye: nujya uhura n'umwana wanjye ari kurya wenyine, ujye umwigisha guhana abandi, kandi nawe waguheho kuko uba wanavunitse uja kumureba n'abandi n'inshuti n'abavandimwe. Ntabwo wabura Rero umurongo ntabwo w'abesko. tuzaguha. Ntabwo Ntabwo rero. Ntabwo wabura umurongo w'abesko. Idini yacu ntabwo ari iy'Imana. Idini yacu ntabwo ari iy'Imana. Uri gukwepana nande? Ntabwo wajya wabura umurongo w'abesko. Guhinduka se urashaka ko tuba muvero twagumye uku? Kaminuza, tubabarire. Ni muri pasiteri, pasiteri ku Nageze giti ku cyawe, bafite ntabwo uri biswi pasiteri. barama. Bamaze. Oya, wowe koresha ingingo ya Bibiliya. Wakijijwe sha. Tubabarire ku kaji kacu atari kugoma. Uragera ngiye kunywa, uragera ngiye kunywa. Mumpe mporobyeho. Reba iyi ji. Umva, reba iyi ji. Barimana. Kuki mufite umutima w'ubusambo? Nta muntu urwaye ijambo. Muri We kaminuza, muje kutumenyera. Kaminuza. Kaminuza, muze kutumenyera. Genda we pasiteri, ndaje mbitse vuba, buretse uraje. Senga, imbaraga z'Imana Kaminuza zimanuka nawe zaramufasha. kandi Manuka mwaka, Mwuka Wera, manukira bano bantu bakizwa. Pastor, mbabarire. Witangira gutongana nanjye, manukira n'uyu nguyu w'igikara Rakamara, ashuwe n'izina ryawe Rakamara we. Uretse maze nkubwire. Mumfashe nk'igisambo. Uretse maze nkubwire. Oya. Banza tubwire ukuntu Kaminuza twahinduka, kaminuza nawe pasiteri. Uretse baramwemeje. Uretse. Biragoye guhinduka. Aha turahanywa. Hano kubera Turaharya. ijambo ry'Imana dufite, turabirya nk'uko hambere twahariye. Gasopu ya mbere n'iya Ubundi nyuma. urifuza iki? Uretse kuri ubu, uretse urifuza iki? Kureba niba umutima Mugenzi w'ubusambo wa no kunywa. wabavamo, umutima w'ubusambo ubavemo. Ntabwo reka natwe twanze gukizwa, ahubwo wowe tubwire ukuntu natwe twahinduka. Aha umva ukuntu rero guhinduka Twahinduka natwe twakira Yesu ibi rwose. mbizi mu mutwe. Gukizwa, kwihana, ni ukuva mu byaha, ukareka icyaha n'igisa nacyo, ukabona ubugingo. Amen. Niko gukizwa. Kabisa. Wawe waba ufite icyo kunywa ugaha bagenzi bawe, waba ufite ikintu cyo kurarira ukaza kumuhaho, waba ufite ikintu cy'iki n'iki ukabikora byose, nta ribi, hanyuma ukagira gute? Ukamenya ko nta kibazo. Ayẹlẹ o, ìbọ̀sí o. Ayé dorí kodò, ènìyàn. Oh my God. Pastor, baye iki? Umuhaye iki se? Pasiteri. Umuhaye iki? Mbabarire, mumbwire, mu maraso ya Yesu mwavanzemo ibiki? Nawe se ntabwo wari ubizi, pasita? Kariya kaji sapfuye gusomaho gutyo. Izi bintu ukwegura. twagukoreye amaye nka data, izi bintu byaba birimo hariya. Uzi ko abapasiteri Ahubwo se urabasha gutambuka? Uzi ukuntu abapasiteri bakwiye na cya kibugi cyatwe. Yambaye rijuwana. Nayamugora, nayamugora. Ahubwo se urabasha. Ibasha gutambuka. Ndayaguvu, ndayaguvu. Ayagorira we. No, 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 no. Look at the top of his head. Look at his lips. Make his neck look like a sirloin steak burger. Oh, he tried it.